Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco, turi kuri Dabook TV, turi mu kanya k'ikiganiro gitoya kitari buze gutinda. Mbere yuko twinjira mu kiganiro, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje kukugira neza. Tugushimiye ko waduhamagaye ukadushyira muri no umurimo w'igiciro, umurimo w'icyubahiro, ukadushyiramo turabaswa turi ntamenyekana kugira ngo tugukorere. Turagusabye ngo uhagarare kuri twe, ubwire ubwoko bwawe kandi nabwo bukumve. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nkuko nababwiye, nitwa Bosco, turi kuri Dabook TV, turi mu kanya k'ikiganiro kidasanzwe ariko kitari buze gutinda. Reka mbanze nsuhuza abantu bumva ururimi ndi kuvuga, abari mu Rwanda, abari muri Tanzania, abari i Bugande, abari i Burundi, abari muri Kenya, abari muri RDC, abantu bari muri Afrika muri rusange, abantu bari i Burayi, abantu bari muri Australia, abari muri Asia, abari muri Amerika, abari hano muri Canada dutuye. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibampera umugisha. Nkuko nabwiye, ni Bosco, turi mu kiganiro kidasanzwe kuri Dabook TV. Tumaze iminsi tuganira kandi mumaze kutumenyera. Uyu munsi rero ntabwo turi butinde, turasubiza bimwe mu bibazo twagiye tubazwa, hanyuma dukomeze tunaganira ku yandi makuru makeya turi buze twahawe tugomba kubabwira. Imana rero ishimwe ko yaduhaye no mwanya wo kuganira. Nkunda kuvuga ko igihe kizagera bakaducecekesha. Hari abagira ngo bazatwica, nta muntu uzatwica. Jewe ndumva muri conviction mfite nta muntu uzanyica kubera ko ndi kuvuga, ahubwo bafite uburenganzira bwo kumyutinga ibyo ndi kuvuga, kubyo dukoreraho ni ibyabo. Ndibuka kera ngitangira gukora, ngishaka gukora, nagiye nararyamye ndota umuntu ari kundirimba ati reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda. Iyo ndirimbo musanzwe muyizi ngo reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda. Ebu ubushake bw'Imana gusa, Imana izakurinda, Imana izakurinda. Reka no gukomeza. Iyo ndirimbo narayumvise mu nzozi. Ndabyuka, umuntu dukunda kuganira uri Burayi, ndabubwira nti hari numvise indirimbo mu nzozi, indirimbo ivuga ngo reka gutinya ibizakubaho, ngo Imana izakurinda. Arambwira ngo ngo wabyumvise, ngo rero hari ibintu bizakubaho. Hari ibintu bizakuba. Nta muntu utagira ibintu bizamubaho, ariko iyo ubimenye kare, Imana ikakubwira ngo ikakurasira ikavuga ngo reka gutinya ibizakubaho, nzakurinda. Uwo mufite conviction. Hallelujah, hallelujah. Satani yagiye ampiga, ntago nareka kubabwira ko yagiye ampiga. Yantije amaksida menshi muri no minsi, akaba ari amaksida ashobora kuba grave, ariko Imana irandinda. Iminsi yashize mwabonye ko narwaye, ariko Imana yarandinze. Izagumya rero turinde. Ntimukagira ubwoba iyo tuvuze ngo bazaducecekesha kubera ko bazacecekesha abantu bose. Wa mugabo nkunda kubabwira, Noah, mu minsi yashize baramubaje bati abantu bavuga ibitandukanye n'ibyo uvuga, bavuga ko Yesu azagaruka, urabavuga wiki? Ati izo za fake news tuzifitiye gahunda, dufite plan yo kurwana nazo. Nimba rero ubutumwa turi kuvuga, ubutumwa bwiza turi kuvuga, bazabushyira muri gahunda ya fake news, bafite ukuntu nyine bazabimyutinga bakaducecekesha. Ariko tuzaba twaravuze. Niyo mpamvu usaba abantu bajya badukurikirana, mujye mugeraho muna downloading n'ibyo tuvuga, kugira ngo igihe kizagere mujye mwongera mu byumve, mu byuze, mu bisangire n'abandi. Imana ishimwe cyane. Hari mwene data wigeze kumpamagara arambwira ati buriya ntukajye ugira ubwoba yuko abantu batagukurikira, ahubwo buriya jewe ati kubera ko aho ntuye ari jewe ufite telefone nziza, nkashyiramo utumega, ngahamagara abantu nk'icumi bakaza b'inshuti zanjye, tukicara tugasenga, twarangiza tukumva icyigisho cyawe. Nukuvuga ngo rero hari abo turi kugira umumaro, nubwo bwose twabifata nk'ibintu byoroshye, ariko turi gukora umurimo ukomeye kandi turawukorana namwe, kubera yuko muri kudufasha mukadusengera. Giye amasengesho yanyu ndayumva, iyo nasengewe ndabyumva, iyo amasengesho yanyu yazamutse ku bwa Dabook TV ndabyumva. Kandi mukaza no kutureba, mukadutera inkunga, mukatuganiriza muciye muri komenti, mukatuganiriza muciye kuri WhatsApp, mukatuganiriza, mukadukomeza, biradufasha. Hari abantu bajya baca muri WhatsApp kuri komenti
bakankosora, abo ndabashimira cyane, abanyunganira ndabashimira cyane, abagumya kudukomeza muri uru rugendo ndabashimira. Imana ijye ibaho umugisha. Hari igihe ntinda gusubiza comment, mujye mumbabarira, ariko nimubona nsubije rimwe na rimwe, hari igihe nsubiza mfite ntuze konte yitwa Urukerera TV, ni konte ntigeze nayifunguye ariko sinayikoresha. Rimwe na rimwe hari igihe muzajya mubona agafoto kariho ishati ifite amakaro, ni jewe rimwe na rimwe mba nashubije, ariko hari n'igihe nkoresha The Book TV nkabasubiza. Mujye mwihangana igihe natinze kubasubiza. Reka rero no gutinda muri introduction, reka nsubize bimwe mu bibazo nagiye mbazwa. Ikibazo cya mbere nabajijwe kiri ku cyigisho cya mbere, twavuze ku bijyanye na conscience. Twavuze ku barambaje bati ni uwuhe mwanya aho umwuka wera mu mutima w'umuntu, ko akunze kutubwira ibya conscience. Ijambo ry'Imana mu Baroma 8:14 ravangwa yorwa n'umwuka w'Imana, bose nibo bana b'Imana. Umwuka w'Imana nta gushobora kwinjira mu mutima ufite urimo muri conscience cyangwa umutima nama wakahebwe. Urabanza ugakizwa, ukakira Yesu mu mutima wawe, agahindura byose bishya. Niyo waba ufite ibyaha bitukura tukutuku, abihindura umweru bigasa na shelege, hanyuma umutima nama wawe ugaturwamo n'umwuka wera w'Imana, ukatangira kukuyobora muri byose ugendamo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ridusaba kwakira Yesu mu mutima wacu, kugira ngo tubashe kuyoborwa n'umwuka w'Imana atuyobore mu byiza byose. Reka no gutinda kuri aka kantu, nagiye ntanga ingero z'abantu bakunda kugira ntuze conscience ikabya cyane, ikintu cyakagombye kuba kitari icyaha bakakigira icyaha. Sinatanze ingero nyinshi, ariko murabazi hari igihe umuntu ababayeho mu buryo bwo gutinya Imana bikabije, ntayifate nka data wo mu ijuru, data wa twese mwiza, nk'uko umuririmbyi yaririmbye avuga ngo ni data wa twese mwiza azi intege nke zacu, ni data wa twese mwiza uzi intege nke zacu, nuko aradukuyakuya ngo aturinde Satani. Yagiye kuvuga nk'uri kuririmba, aradukuyakuya ngo aturinde Satani. Ntimukajye mutinya Imana nkaho ari umugome. Imana yacu ni data wa twese mwiza azi intege nke zacu. Hari uyu mwanditsi twakunze gukurikira witwa nkiri umusore, twakundaga gutizanya ibitabo bye n'abahungu abitwa Bayasenta, abitwa Basanganira, twajya gutizanya ibitabo bye. Umugabo witwa Zakaria Stanef mu Cameroun yanditse ibitabo byinshi cyane. Ngiye ubwanjye nasomye ibitabo bye bitatu. Igitabo cyitwa Jure du choix d'auto conjoint, uko wahitamo umudamu muzabana. Ubwo abasore bashaka icyo cyigisho bazambwire, ndacyamwibyibuka neza kuko nari narabifashe mu mutwe. Igitabo cyo singifite kuko ni ibitabo bya kera, ariko ndacyabyibuka neza. Yigishe na Jure de la vie conjugale, uko ubana n'umudamu wawe mukabana amahoro. Ibyo nabyo yarabyigishije, ariko icyo igitabo nshaka kugarukaho ni igitabo cyitwa la Jure de la vie le chemin de la sainteté, ni cyitwa le chemin de la sainteté. Ni igitabo gikomeye cyane, twagiye tugisoma tugihererekanya, ariko maze gukura narabitekereje ibintu birimo, nyongera gusubiza amaso inyuma, nsoma n'ijambo ry'Imana, nsanga harimo ibintu byinshi cyane bikomeye umuntu ashobora kuyoberamo. Zakaria Stanef yajyaga atanga urugero akavuga ngo nimba uvuye iwanyu utarenza gutuyiko 3 tw'isukari mu itasi, ukagera ahantu babakire bafite imifuka, bagura umufuka w'isukari, batagura isukari ku kiro, bakazana sikiriyeri imwe yuzuye isukari ku meza, ntukarenze utuyiko 3. N'urenze utuyiko 3 ugashyiraho akakane kandi ugashaka umva ukunze isukari, uzaba ukoze icyaha. Ibyo ni exaggeration. Zakaria Stanef yagiye akora ama exaggeration mu bitabo bye cyane, ku buryo umuntu w'umwana mu gakiza byagiye biyobya abantu benshi cyane. Mumbabarire abakunda Zakaria Stanef, kuko n'ubu ndamukunda, nubwo yamaze gutaha. Naramukundaga cyane, nagiye no kumureba yaje i Kigali, yavuye iwabo muri Cameroun, kuko yari amaze kubaka ministeri ikomeye cyane
nuko njya kumureba mvayo nabaye desu kubera uko nabonaga akoresha umubiri we uburetwa ku buryo nta kintu umuntu umukurikira abasha gufashwamo, kubera ko yaheraga mu gitondo avuga akageza nimugoroba akayobora amasengesho, akayobora atura ibishyito asinzira, ukabona ko biteye ubwoba cyane uburyo akoresha umubiri we uburetwa, ukabona ko biteye ubwoba kandi nta muntu sinzi abo byafashaga, ariko ngewe ntabwo byamfashije. Numvaga yagombye kuruhuka akaza ari fresh akatwigisha ari afite imbaraga z'umubiri n'iz'umwuka. Zakariyasi yagiye yandika ibitabo, avuga yatanze ingero nyinshi cyane, akavuga ngo nimba ugiye mu biro by'umuntu, ngo nimba umuntu agusanze mu biro ugafata agapapuro ka duplicata ukandikaho nka nimero de telefone ukakamuha, agapapuro ka duplicata sakawe ukavanye mu biro byawe, ugukoza icyaha. Ni exaggeration. Uburyo abantu tubayeho mu isi ntabwo ushobora gukiranuka kugera kuri iyo ntuze, kuri iyo stade, kuko isi dutuyemo Imana irabizi ko ariho intebe ya Satani iba. Rero ibyo byagiye bituma abantu bagira conscience imeze ikitwa icyaha, ikitwe ikintu cyagombye kuba ari ikintu cyoroshye, umuntu akagihindura icyaha akacyexagera. Hari abantu bagiye ba mu makorari batabuja, muri Vumiriya bari bahari bahagarara muri korari akahagarara nk'igiti ngo Imana yamubujije kubuja, bakajya babuja bakamusekura, bakagaruka bakamusekura, bakagaruka bakamusekura. Ni ibintu ibyo umuntu aba yaragiye akereye mu mutima we, bigatuma afata Imana nabi nk'aho ari umugome kandi ari Data twese mwiza uzi intege nke zacu. Twiga ku Kigeme, ndahita mva kuri iki kibazo. Hari abantu twiganaga, harimo umuhungu umwe twiganaga, ntabwo nimuvuga izina, ariko ningerageza kumwigana abantu bize ku Kigeme barabyumva. Wajya gumuhamagara uteseruna, ndanga kuvuga izina rye kuko yaje guhinduka, agira ntuze yutani, ava mu by'agakiza ahita ajya mu agwa ararindimuka, aba mubi cyane. Aha sindabona umuntu waguye akagera aho ngaho yaguye akagera, kandi yaguye amaze afite n'umugore. Nuko ariko icyo gihe waramuhamagara uteseruna atinze tube tumenaho abiri. Ni ikiganiro, ni ijambo ry'abanyarwanda, abantu bararivuga mu Kinyarwanda, nze tube tumenaho abiri, nze tube tuganiraho gakeya. Agahita ngo niko se bose, ubwo se nuza turavuga abiri yonyine ra, ngo cyangwa turarenzaho, ngo ndumva ukoze icyaha cyo kubeshya, ngo turaza kurenzaho gatoya, ngo wakosora ibyo uvuze. Uwo muntu rero nyine abantu bize ku Kigeme barabizi. Ibyo bintu byose ni ibintu Satani aba yarakereye, umuntu agashaka gutanga ruswa yo gushaka gukiranuka kurenze, kandi ari umuntu yambaye umubiri, agafata nk'Imana. Yego Imana yacu irera cyane kandi yegerwa n'abera, ariko Imana yacu ntabwo ari ingome, ni Data twese mwiza umenya intege nke zacu. Rero natinze ku bintu bya conscience, mureke muyoborwe n'umwuka w'Imana, niho muzaba abana b'Imana. Reka tujye ku kibazo cya kabiri tudatinze. Hari abamaje ngo ese ntiwemera amasengesho maremare, ko wakunze kubivugaho. Ntabwo ari kubaza ko ntemera amasengesho maremare, kuko ni relatif. Nshobora gusenga amasengesho y'iminsi 2 kuri jewe akaba ari maremare. Nshobora gusenga amasengesho y'iminsi 3 kuri jewe akaba ari maremare. Nshobora gusenga amasengesho y'iminsi 4 kuri jewe akaba ari maremare. Ikintu jewe ntakunda n'abantu b'abayobozi b'amatorero cyangwa abayobozi b'amagurupe bantrena abantu bose mu masengesho maremare, kubera ko bo bashoboye kuyasenga bakayashobora, cyangwa se bafite ikindi kintu kibamotiva, noneho bakabantrena mu masengesho maremare. Abantu bakajya bagenda bagwa nk'abantu bari muri ntuze muri kuruse, atari kuruse dohore, ni ya kuruse y'igihe kirekire, aho unaniriwe ukagwa aho ngaho bakagusiga aho ngaho bakikomereza, aho unaniriwe ukagwa aho ngaho bakagusiga aho ngaho ukikomereza, bashaka kwerekana ko ari abantu bakora amasengesho y'igihe kirekire. Ndongera ngaruke ku rugero rwa Zakariyasi Tanefomu. Nagumye gukurikirana amakuru ye. Hari umudamu twakoranaga ahantu yigize gukora consultance, naramubajije ntise kuko nasanze ari umukristo w'iyo ministeri ya Zakariyasi Tanefomu, ndamaze se amakuru ya Zakariyasi. Arambwira ati Zakariyasi yaje gupfa. Nise yapfuye ate? Arambwira ngo yaramaze mu masengesho iminsi 60, ngo ava mu ivugabutumwa ahantu muri Cameroon, ageze mu nzira arapfa. Bari bamutwaye mu modoka, ageze mu nzira arapfa azize amasengesho.
urwo rupfu rwa Zakariya Sitani n'ubu ngubu rwampezemo, ntago navuga ngo sigica urubanza, Imana yonyine nica imanza, ariko wibaze n'abantu bagiye basanga intumbi ku misozi bagiye kwiyahuza amasengesho bakemera bakicwa n'inzara kubera ko basize ibibazo mu rugo, bakavuga ngo nutansubiza ndagwa ahangaha. Ibyo rero ni uburyo bwo gufata Imana uburyo itari. Hari umuntu mwene data umwe ugeze kwigisha kuri Ayaroni, ni Clarisse ugeze kumbwira tujye uze kumva icyo cyigisho nacyumvise, avuga ngo abantu batanga ruswa ku Mana, bagatanga ruswa y'amasengesho, abandi bagatanga ruswa y'imirimo myiza ikomeye cyane, abandi bagatanga ruswa y'iki. Imana yacu ntabwo ihabwa ruswa, Imana yacu isaba kwijya imbere ukiranuka kandi wicishije bugufi mu buryo bwose. Ntabwo ari ukwicisha bugufi mu cyubahiro cyo mu isi no gukiranuka, ntitukirate iby'ubu bugingo. Ugiye nasenze amasengesho y'iminsi 60, Yesu yasenze amasengesho y'iminsi 40 agiye gukora igikorwa cyacunguye isi yose, aho yagiye ku musaraba akireherezaho isi yose akaducungura, tukaba twaravuye mu bise by'amaraso ye yo ku musaraba, kandi yari yasenze iminsi 40 atangiye umurimo wo kuzaducungura. Gusenga iminsi 60 si bibi, ariko ntago numva umuntu ugiye gukora watuma wiyahuza amasengesho y'iminsi 60, watuma wiyaza amasengesho y'iminsi 60, pira encore no bikaba bibi, ugashyiramo n'abandi bantu bagenda bananirirwa mu nzira, abandi bakajya mu cyaha cyo kubeshya, bariye ngo ntibariye kandi bariye. Ni ibintu abantu tuba tugomba kwitondera cyane. Imana rero ishimwe kubw'icyo kibazo cy'amasengesho. Ndumva mbabwiye aho mpagaze, ntabwo ndwanya amasengesho, ariko buri muntu ajya agenda uko imbaraga ze zingana. Ntihakagire kandi umuntu ucira undi rubanza, kandi ntihakagire umuntu wirata mu by'ubu bugingo. Ikibazo cya gatatu ni ku bijyanye na plan de revolution y'imyaka 5 navuzeho ejo. Ntabwo ari igihe wayivuzeho, nashyize ntuze audio, ntabwo ari audio, ni video nuko itagaragaraga kuri muri YouTube kugeza ubu ngubu. Ntabwo nari natangira ibintu bya montage, mbona byamfata igihe kirekire, sinatangira ibintu bya montage, nagomba kubicomekamo hanyuma mukayibona. Ariko abashaka karaka audio, karaka YouTube ka video bazambwire nzakaboherereza. Yabivuze ibintu byinshi cyane, ariko uriya mugabo Noah niwe wabyivugiye ko plan yo guhera muri 2020 kuzagera muri 2025 ari plan y'imyaka 5, kandi avuga yuko ntacyo turabona. Ni plan y'imyaka 5 yo guconnect abantu kuri ntuze kuri intelligence artificielle, bagahinduka abantu bari bongereye, sinzi ko nabivuga, ntago nongera kubisubiramo. Niwe wabivuze rero, ntago ari uko natanze amatariki y'igihe hari abatekereje ko natanze amatariki y'igihe azagarukira. Oya, ntago natanze amatariki y'igihe azagarukira, kuko Yesu ashobora no kurara agarutse iri joro, ashobora no kuzagaruka ejo, ashobora no kuzagaruka mu cyumweru gitaha. Ntago tuzi umunsi n'igihe. Icyo dusaba ni ukwitegura, kandi cyane kuko dufite umwuka wera uba muri twebwe, tukitoza kumva ijwi ry'umwungeri kuruta uko twumva andi majwi yose, nk'uko twanagiye bivuga. Rero uyu mugabo niwe wavuze ibya revolution y'imyaka 5, aravuga ati kandi nta kintu murabona. Nagezeho ndibaza nti ibi bintu mvuga, kuko hari igihe mba numva ngomba guceceka nkabihagarika simbivuge, ariko ndibaza nti ibi bintu mvuga ese ntago ndi gukabya, kuko uyu mugabo we yaravuze ati nta kintu murabona, ibyo mwabonye ni agatonyanga mu nyanja, n'ukuntu twarize, n'ukuntu twababaye, n'ukuntu twapfushije, n'ukuntu twishwe n'inzara, n'ukuntu twabuze akazi, n'ukuntu imiryango yatandukanye, n'ukuntu abantu n'amarira abantu barize. Akavuga ngo ibyo mwabonye nta na kimwe murabona. Nagezeho ndasenga mbaza Imana, na mu gitondo nabyutse ndasenga nka 8 z'ijoro, twari turi kuganira, ndi gusenga nshaka gutangira gusenga. Maze gusenga njya kuryama, ngiye kuvuga ndi kubaza Imana, ese Imana ubu ntabwo ndi kwexagera, kuko ntinya gukabya mu buzima bwanjye, ntinya gukabya ibintu, kuko gukabya ni ibintu bibi, bituma abantu bafata ibintu uko bitari. Ndavuga ese Mana ubu ntabwo ndi kwexagera, ndangije ndaryama ndasinzira. Igihe gito ngiye kubona mbona umuntu amagaze imbere, ntabwo narebye isura ye, sinamenye icyo ari cyo, sinamenye uwo ari we, sinumvise ijwi riri kumbwira ngo
non, tu n'exagères pas, yavugaga mu gifaransa ngo ça sera toute une avalanche, ça sera toute une avalanche, niko yavuze, tu n'exagères pas, ça sera toute une avalanche. Avalanche rero ngewe nari nsanzwe nyizi mu bintu bya neige, ndavuga niko se nibyo yashatse kuvuga se. Avalanche ubundi mu gifaransa yarambwiye ngo ntabwo uri gukabya, ahubwo bizaba ari nka avalanche. Avalanche nari mbizi nk'ibintu bya neige, ukuntu neige irimbuka cyane cyane bikunda kuba kuri Pôle Nord, bikunda kuba kuri Pôle Nord, neige ikarimbuka ari nk'umusozi wose ukamanuka ukirundumurira mu nyanja, mbese bigatwara ibintu byinshi cyane, inyamaswa ziri mu nyanja zigapfiramo, umuntu wari wagiye nko kugira kuvoyaja kuri izo neige, kugenda akora nka za ski nko kunyerera kuri izo neige, akamanuka nawe agapfiramo, ntago bashobora no kubona uwo bahamba, kuko ni ibintu kiba ari ikintu kinini nko kwamanura imisozi nka Karisimbi yose cyangwa izifatanye bikaza bikitura hasi. Ngo ntago wegizagera, ngo ntago wakabije, ngo ça sera toute une avalanche, ça sera toute une avalanche. Niko umuntu yambwiye, iryo jwi ryambwiye. Ya nagiye no kureba kuri internet ngo ndebe avalanche icyo ariko, nakanditse muri ntuze ni information nayanditse, haravuga ngo c'est une importante masse de neige qui se détache du flanc de la montagne et des vallées en entraînant des pierres et des boues. Donc ni neige nyinshi cyane yishkwanyura ku rusozi rwa neige, ikamanura ibibuye byose n'ibyondo byose, ikagenda ikirunda munuze mu nyanja. Akenshi hari n'igihe itirunda mu nyanja nta nyanja iri aho ngaho, ikirunda mu kabande igatwara ibintu byose isanzwe mu nzira. Nuvuga ngo ça sera toute une avalanche, nuko umuntu yambwiye mu nzozi. Bene data, nimuzajya mwumva mvuga amagambo akomeye ntimukajye mungiraho ikibazo, nanjye nibwo butumwa nahawe. Hari umuntu wigeze kunyandikira rwose, aranyandikira ati wowe wabuze ikindi, kandi rwose ni umuntu tutari dusanzwe tuvugana, ariko nta nubwo nari nzi ko areba intuze za audio za video zanjye. Nagiye kubona mbona aranyandikira, aranyaccesinga, wabuze ubundi butumwa bw'amahoro uvuga, uri kuvuga ibintu byo guca abantu intege gusa. Nibwo butumwa nahawe, mujye mumbabarira. Imana yashyize muri uyu murimo mu buryo nanjye ntabizi, nagiye basobanurira uko byagenze, natanze ubuhamya. Nibwo butumwa nahawe, ni ubutumwa bwo kubwira abantu ko akaga kari imbere, kandi Imana yampaye ubwenge bwo gushaka muri dature essence, nkabereka ko n'abari kubitegura bari kubivuga. Nibyo nahoze mbabwira, mbereka bya Noah Harari, avuga ati nta kintu murabona, ibyo mwabonye yaramarira asanzwe tuntu dukeya cyane, ati ubu ngubu nta kintu murabona, vous n'avez encore rien vu, nta kintu murabona, kandi ni pura izarangira muri 2025. Abo nigeze guha ntuze yitwa digo.com, digo.com, abantu bambaje uko babyandika, kangerageze kubyandika tubyihorere, bwo nagiye mbibaha abantu basaka ko kubimenya, bazanyandikire ndababwira, cyangwa ndaza kubishyira muri comment, maze kureba digo.com muri 2025 barebe. Harimo de continent, hari de continent nka Afrika idafite planification iyo bita the population plan, nta statistiques za Afrika ziriho. Ni ibintu rero dukwiriye gutekereza, tugasenga tutisengesheje. Ikindi numvise Imana, abantu bagumye kumbaza, nyine ndi gusenga, maze gusenga numva Imana irambwiye muri gihe mu mutima wanjye, numva ijwi irambwiye ngo guhera muri 2020 inzira zabyaye amahari. Bamwe batangiye inzira yo kugenda guteranyirizwa muri Kristo Yesu. Nka rya jambo twasomye, reka nongere ndibasomere. Niwe reka nasomye cyagiye umurongo umwe, ni muri Efeso igice cya mbere umurongo wa 7 noneho kugeza ku wa 10. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri, ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya.
itumenyesheje ubwiru bw'ibyishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo ari byo yagambiriye kera kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Numvise ijwi rimbwira ngo guhera muri 2020 nkuko twahoze tubivuga, abantu batangiye ku mugaragaro urugendo rwo guteranirizwa muri Kristo Yesu, abandi batangira ku mugaragaro urugendo rwo guteranirizwa muri Satani. Ndabisobanura ndabingira mbisubiremo. Abantu batangiye ku mugaragaro urugendo rwo kuzateranirizwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Kandi abo ngabo nibo natumweho. Ariko n'umuntu unyumva atarasobanukirwa ibyo dukumya kuvuga, reka mbabwire ko guhera muri 2020 koko hari n'abantu batangiye urugendo. Twari dusanzwe dukizwa, twari twarakijijwe, twajyaga mu rusengero, twarasengaga, twararirimbaga, twarahanuraga, twarabwirizwaga, ariko ntabwo twari twarahaye agaciro amaraso ya Yesu, ngo twumve ko amaraso ya Yesu afite igiciro gikomeye, turebe icyo twayagurana nayo. Igihe rero cyarageze, igihe cyarageze gihinyuza intwari. Abantu baratekereza, batangira kwibaza ngo niki nagurana amaraso ya Yesu, niki nagurana gucungurwa nakorewe, niki nagurana amaraso ya Yesu yamenetse ku bwanjye ngacungurwa nkabona ubugingo buhoraho. Ese ni akazi? Ese ni amashuri? Ese ni promotion? Niki nagurana amaraso ya Yesu? Bamwe turatekereza tugera kure, turavuga tuti ntago tuzi icyo uko bizagenda kose. Abandi nabo baravuga bati reka ibi ngibi nibyo, reka twikomereza urugendo. Ibyo ntago nareka inzu, ntago nareka akazi, ntago nareka hari abari bagiye gukora mariage mu Rwanda. Numvise ko hari n'ababuje gukora mariage. Ni ibintu bikomeye cyane, byabaye guhitamo gukomeye. Ariko reka nongere mbisubiremo, muri 2020 inzira zabyaye amahari. Bamwe batangira urugendo rwo kuzateranirizwa muri Kristo. Haleluya. Abandi batangira urugendo rwo kuzateraniza muri system ya Satani. Nongere mbisubiremo, bamwe batangiye urugendo rwo kuzateranirizwa muri Kristo. Baravuga ati ibyo mwatubwira byose ntitubyemera, turemera hari ibyo twari dufite nk'ama avantage, ariko dukomeje urugendo rwo kuzateranirizwa muri Kristo. Abandi baravuga ati no, ntago twahera ama avantage, tugiye gutangira urugendo, turemera twinjiye muri urugendo rwo kuzateranirizwa muri system ya Satani. Nagira ngo mbwira abantu batangira urugendo rwo kuzateranirizwa muri system ya Satani ngo ugeze ushobora gupandura. Narabivuze mu cyigisho cy'ubushize, aho ugeze ushobora gupandura, ukamanuka, ukongera ugasubira inyuma, ugatangira urugendo rwo guteranirizwa muri Kristo Yesu. Ntago nongera gusubiramo bya bindi bikurikirana, ntago nangira kubisubiramo, ariko aho ugeze ushobora guhagarara ukavuga ngo no, ngo ase birahagije, ndahagaze, namaze kubona aho mutwerekeza nahabonye, subiye inyuma ngiye gutangira urugendo rwo kuzateranirizwa muri Kristo Yesu. Inzira zabyaye amahari, abagore n'abagabo baratandukanye kubw'ibi bintu, ntibacyumvikana mu rugo kubw'ibi bintu. Harimo n'abatandukanye burundu, ndabizi harimo n'abatandukanye burundu. Mu bihugu by'i Burayi hari abatandukanye mu burundu. Muri Afurika simbizi, ariko ndabizi ubu Burayi hari abatandukanye burundu. Nimba udakoze ibi ngibi ntago tukibanye, nimba udakoze ibi ngibi ntago tukionda. Wati nimba umbwiye kubikora ku ngufu, ufata inzira yawe nanjye mfati yanjye. Mu Rwanda ari umudamu w'umwarimukazi wari kurira kuri YouTube avuga ati umugabo wanjye ari kumbwira ko agiye gushaka undi mugore kubera ko dufite ikibazo dufite ideni tugomba kwishyura, kandi nibangirukana ku kazi yabipfuye. Ibi bintu byateranije abantu benshi cyane, mu miryango birabateranya. Ariko wowe wafashe decision yo guhaguruka ukavuga ngo ufashe urugendo rwo kuzateranirizwa muri Kristo Yesu. Imana igukomeze, Imana ibane nawe, Imana ikugirire neza, Imana ikube hafi, Imana ikomeze intambwe zawe, Imana ikomeze amavi yawe yasukumba rwose, Imana yakomeze. Haleluya. Wowe wafashe nawe urugendo rwo kuzateraniza muri ya systeme satanike, nagira ngo mbwira ngo aho ugeze wahagarara.
aho ugeze wahagarara ugasubira inyuma ugatekereza neza. Kuri iki ngiki ntabwo ndi butindeho, nagira ngo mbabwire yuko inzira zabyaye amahari, buri wese afite inzira ye, undi afite inzira ye, ariko uko byagenda kose muri byavuze ngo waba atinyutse ibyago byose, ndabwira abantu bo muri mukumbi muto ngo naza kurikira umwami Yesu, ngo nta cyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru, ngo ntabwo azacogozwa n'incamugongo, ngo anabazimubwira ngo nibo bazagwa. Kave wabwoba we, ntimunyihorere, nafashe inzira nziza yo kujya mu ijuru, namara amaje kujya mu ijuru. Reka no gutinda kuri iryo jambo. Ikintu cya nyuma ndangirizaho, uriya mugabo Noah yavuze avuga ibintu bya fake news, ko Yesu ari fake news, kugaruka kwe fake news, kuboneka Bibiliya fake news, ibintu byose fake news. Biratangaje kubona umuntu nk'uriya ahagarara imbere y'abantu bamaze imyaka n'imyaka bizera ibintu akabikubita hasi, kandi hakabura n'umuntu n'umwe wamubaza. Nabonye abanyamakuru bose bamubaza ibibazo bijya muri sanse ye, bamubaza ibibazo bijya muri sanse ye. Hari n'uwamubwiye ngo numva ashaka kuguha CV ngo nzaze kugukorera. Hari abanyamakuru bose nta n'umwe umubaza ikibazo kijya kimucalenjinga. Ariko nagira ngo mubwire ngo Isirayeli avukamo ekonomi yabo ishingiye kuri turisime yabo ni ukwerekana ibisigazwa by'amateka, ni ukwerekana amateka y'abakristo. Nta bantu bava mu bindi bihugu bo mu yindi myizerere itari y'abakristo bajya gutanga amafaranga i Yerusalemu cyangwa muri Isirayeli kuhasura. Abayahudi barahazi, mu myizerere yabo, bamwe barahatuye, abandi batuye, ntago bajya bava hariya bagiye gusura igihugu cy'iwabo, ni igihugu cy'iwabo. Ariko des millions y'abantu bafata urugendo bakagenda bakarara mu mahoteli y'abari abantu, bakarya ibiryo by'abari abantu, bagatemberezwa, bagakoresha transportation y'abari abantu, amafaranga menshi, des millions, ntabwo narebye intuzi imibare, des millions barayinjiza kubwo abantu baje gusura amateka y'abakristo hariya mu gihugu cya Isirayeli. Biriya bintu abavuga rero biyakubita hasi yose, habuze n'umwe umubaza batese burya mwaratubeshyaga. Kiriya gihe cyose twazaga gusura biriya byose mwatwerekaga mwaratubeshyaga. Ese mushobora gusubiza amafaranga mwaduhaye kuko mwatubeshyaga? Habuze n'umwe umubaza. Uyu munsi hari igitabo nabazaniye, ngira ibitabo byinshi cyane, ni igitabo cya kera. Kuva kera nagiye nshimishwa cyane, nk'undi interesse gukurikira amakuru y'ibyo bita archéologie biblique. Archéologie biblique ni uburyo bwo gucukura mu butaka no guhiga mu butaka no mu nyanja ibisigazwa by'amateka ya Bibiliya. Byatanzwe amafaranga menshi cyane, abashersheri bo muri université, bamwe bahaguruka i Burayi, abandi bahaguruka muri Amerika, abandi bahaguruka muri Australia, bajya gukora ubushakashatsi mu Isirayeli no mu nkengero za Isirayeli. Mfite igitabo rero cy'umugabo witwa Warren Keller, yanditse igitabo cyitwa La Bible arrachée au sable. Ni ukuvuga ngo ni nk'uko noneho donc twe dufite Bibiliya yanditse, ariko we yagiye kuyishakisha akurikije ibyanditse muri Bibiliya. Yagiye gushakisha mu mucanga wo muri desert, arashakisha mu gitaka cyo muri Isirayeli, ahera mu Egiputa, kuko yakoze ikintu bita transect. Reka mbasomera akantu ukuntu yakoze ntuze transect. Abantu bize méthode de recherche participative yitwa MARPE, ngewe narayize ndanayikoresha muri recherche nkora ama projet. Mbere yuko identifier projet wakoreshaga iyo bita méthode de recherche participative. Hari uburyo bakoresha, mu buryo bwinshi bugera muri bune, ariko hari uburyo bukomeye cyane bukoreshwa cyane cyane n'abageographe cyangwa se ukaba ubifiteho notion bwitwa transect. Transect ni ukwicara ku ikarita ugahita ushushanya umurongo ku ikarita, ukava nk'Ikigali ukawugenda ukawuminura nk'Ikampala par exemple, none ugakurikira uwo murongo ugenda ukora ubushakashatsi kuri uwo murongo, ibyo uvanyeho nibyo ugenda wandika. Nawe rero yakoze transect. Reka mwumve transect yakoze kugira ngo mwumve
aba bantu bari kuvuga ubu ngubu ukuntu bari kubeshya ibintu bikomeye cyane. Yaravuze ngo quand sur une carte on tire deux lignes partant d'Égypte pour aboutir au golfe Persique, l'une engloba la Palestine, la Syrie et traversa le Tigre et l'Euphrate. L'autre longea à peu près les limites du désert d'Arabie. On obtient une sorte de croissant. Il y a 4 mille sur territoire qu'on appelait le croissant fertile, abritait une multiplicité de civilisations, ce qui, depuis l'âge de pierre jusqu'à l'apogée du monde gréco-romain, fut le centre de la culture du monde d'alors. Reka mbisubiremo ariko mbivuga mu Kinyarwanda kuko ni birebire. Aravuga ngo iyo nguciye imirongo ibiri ku ikarta ukava mu Egiputa ukagera mu kigobe cya Perse handi muri Iraq, ukagera mu kigobe cya Perse, ubundi uwo murongo ugafata Palestina, Syria, ugatraversa uruzi rwa Tigre, ugatraversa uruzi rwa Efrata, uwo murongo ukagera ku mpera z'ubutayu bwa Arabia Saudite. Ubona ikintu bita croissant. Croissant donc ubutaka bugenda buzamuka nibwo bise croissant fertile. Croissant fertile nubango uko ugenda ubona uko ubutaka uko bugenda bugabanuka mu kwera cyangwa se bwongera mu kwera. Aho hantu rero ngo niho hari hatuye civilisation za mbere. Izo civilisation nizo zatanze civilisation dufite ubu ngubu. Ntago ntinda we rero nyine yakoze ntuze transect ava muri Egypte aragera muri mutayi bwa Arabia Saudite, aciye muri za Syria, muri Israel, agera muri Palestina, muri Syria, byose aragenda akora ubushakashatsi bw'igihe kirekire, bagenda bacukura mu bushakashatsi bwatwaye amafaranga menshi cyane. Ubushakashatsi bwe bwaragiye bugera, ntago nakwirwa ndeba ntuze ibyo yagiye ageraho byose kuko ni ibintu nama plan agera mu 8 cyangwa se 9, ariko bakoze recherche bagera no ku bisigazwa byo kubaho kwa Abrahamu, bagera ku bisigazwa by'intuze by'inkuge ya Noah, byerekana ko derije cyangwa se umwuzure wabayeho, ariko cyane babona ko umwami Dawidi na Salomo babayeho kuko baguye kuri stele no ni ukuntu kera bandika ku tuntu tw'utubuye tumeze nk'urubaho, bakandika baharatura babigwaho, byerekana ko umwami Dawidi yabayeho, ko umwami Salomo yabayeho. Ibyo bintu byose toute cette histoire, uriya muntu uriya kabishwe ataravuga ngo naba bricoleur, atari Jacques ataravuga ko on bricolera l'histoire. Bricoleur no kuvuga ngo iki? Umuntu w'umubricoleur nkanjye ubu ngubu gupentira hano ndi umubricoleur, ntago geneze gupentira, ariko hano iyo hamagaye mu professionnel nge naramuhamagaye kugira ngo aze gupentira iyi nzu yose, arambwira ngo kandi ubwo nari namubwiye ko ifite mubwira ibyumba, ariko ninda kumubwira iby'amakorodoro, nibabwira kubwira iby'amatoilette n'ukuntu iteye, ahita nca amafaranga menshi cyane nshobora gukorera ukwezi kose. Ndavuga nti ntacyo ndi gukora mu rugo muri no minsi, reka nicare hasi nyipentira. Ariko nayipentiye, nakoze pentire nk'umubricoleur, nk'umuntu utabizi, ariko umuprofessionnel aguca amafaranga ukumirwa. Aba bahungu rero bakora bavuga ibi bintu bahisemo kuba ababricoleur b'amateka, na Jacques Attali yaravuze ngo on bricole l'histoire c'est du bricolage. L'histoire turayibrikora, tukagenda duterateranya utuntu tubeshya, dukubitamo ibinyoma tubeshya. Uyu mugabo yahisemo kumubricoleur w'amateka. None atangiye kuvuga ko Yesu atabayeho. Harabayeho ubushakashatsi bwo twara amafaranga menshi cyane, akava mu université, akava mu bakirisitu, bakagenda bateranya amafaranga kugeza igihe babonye ibisigazwa byinshi cyane. Hari ikintu cyantangaje kuko nagenda nkurikirana ibi bintu bya archéologie biblique. Hari ikintu cyantangaje ukuntu bageze hahandi habereye urugamba rw'abamediyani, bakahatora ikintu, bakabona ikibindi cyari kirimo ingano zitigeze zipfa, zimaze imyaka 3000.
ingano zimaze imyaka 3,000 bakazishyira umugabo umwenjeniyeri agronome w'umwisirayeliye akazigerageza akazitera zikajerima. Niyo nahise numva rya jambo rivuga ngo muri buri imbuto mu mbuto Imana ifite ubuhanga bw'uko yashyizemo intuze yo kutabora muri semence muri semence kereke urubuto rumunzwe, ariko urubitse ahantu rukaba intact rushobora kumara imyaka 3,000 ukongera ukarutera rukamera. Dushimira Imana yapfunyitse ishyamba mu rubuto rutoya rumwe. Dushimira Imana yapfunyitse ishyamba mu rubuto rutoya rumwe, kandi ikabikora ku buryo bw'igitangaza cyane, ku buryo intete y'ingano ishobora kumara imyaka 3,000 ukongera ukayitera ikamera. Ntabwo rero ntinda muri iki kiganiro. Icyo nababwira nuko mujye mwemera amakuru aba akomeye turi kuvuga, muyumve uko ari. Ngewe natumwe ku mukumbi mutoya, hari igihe nashatse guceceka kugira ngo ibyo bintu no kunya kubivuga, ariko ntekereza yuko abantu bankurikira wenda ibyo bintu bigenda bibigisha abashikamye mu byo bashikamye bagashikama. Rero mujya mwumva nsohoye amakuru ngayo mujye mwihangana kandi mugumye mu dusengere. Nagira ngo mbabwire ngo nari nkibagiwe. Imana ishimwe cyane kuko nkibutse. Nigeze kwibaza ndavuga nti Imana bizagenda bite? Ese tuzabaho gute? Umuntu w'umugabo warutunze nk'urugo par exemple, kuko nari nzi ko ngewe bitangira nzi ko rwose nta kazi tuzongera kubona, cyangwa se bizakomera bikagera kure. Ijambo ryanjemo ntwaye imodoka numva ijwi rirambwiye ngo nta mugeni n'umwe utajya ugira abaherekeza. Haleluya! uri umugeni wa Kristo uzagira abaherekeza. Ntago njya kure kugira ngo abantu batatangira kuvuga ngo burya hari abantu bakorera ibingibi ngabo, ngo burya hari abantu bakorera ibingibi. Imana yashatse abaherekeza. Nimba uri umugeni wa Kristo, Imana yashatse abaherekeza. Cyo nkubwiye cyo ntago uzasonza, ntuzicwa n'inzara, ntuzambara ubusa. Haleluya! Ntuzagira ibirenze nk'ibyo abandi ubona, ntuzagira iby'imurengera, ariko niba Imana yaraguhaye kunyurwa ukuri nk'uko Imana yaduhaye kunyurwa, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, kwiga kunyurwa n'ukuri, uzabaho kandi uzanezerwa, kandi igihe kizagera inzira twatangiye kuzateranizwa muri Kristo Yesu izagira iherezo, duteranizwe muri Kristo Yesu. Reka dusenga Imana. Mana, turagushimye, turaguhimbaje kuko wabanye natwe. Iki cyigisho twamaze igihe kirekire tugikora byanga, ariko bigaragaye ko wihesheje icyubahiro, bikaba bishobotse abantu bakaba bumvise icyo washatse kubabwira. Reka abantu bakumenye, reka abantu bagusobanukirwe, reka batangiye inzira yo guteranirizwa muri systeme satanique bahagararira aho ngaho bageze, basubira inyuma, binjire mu nzira kuzateranizwa muri Kristo umwana wawe wadupfiriye Golgotha ku musaraba. Turagushimira kuri Imana yumva, urakoze kumva. Dusaba mu izina rya Yesu Kristo, amen.